Okay, mwiriwe neza iyi ni Brainy TV tubanje gusuhuza abantu bose badukurikiye ku mpera z'isi abari Burayi abari Australia abari mu Rwanda abari muri Afurika hose turabasuhuje kuri Brainy TV turifuza ko mbere n'uko mwakurikirana ibiganiro byacu mwabanza mugakora subscribe mugakora like mukajya mureba ibiganiro byacu bya buri munsi hanyuma turabasuje twakomeje tugenda dutembereza mikoro yacu njyewe bavugisha nitwa Ishimwe Jimmy Cartel nkaba nkorera ino Brainy TV mu magambo yacu macya twakomeje tugenda dutembereza mikoro zacu duhura n'umukobwa bita Dada twifuje kumuganiriza tuganira ubuzima busanzwe bw'ubuzima bwo mu Rwanda muri Afurika I Burayi busanzwe kugira ibyo twungurana mu bitekerezo nk'urubyiruko muri rusange sawa nagiye kure nizimbye mu magambo reka tubanze tumusuhuze tumwakire kuri Brainy TV dad turakwakiriye kuri Brainy TV murakoze wasuhuza abantu ndabasuhuje mwese abakurikiye no TV turi kureba Brainy aba nitwa umuringa dada bakaba bishimiye ko nabageza ibiganiro byiza kuri Brainy TV okay nta kibazo ibyo bambaza ndabasubiza mbasubiriza igihe murakoze urakoze cyane nkunze uburyo uvuze n'uburyo ubwibwiye abantu kumera z'isi zose bakakumenya kuko ubwanjye ndishimye cyane kukwakira kuri Brainy TV ni iby'agaciro cyane tutagiye kure kuko ubona byatugoye nderukana kera nderukana kera ariko turagira bandi suhuza abantu abashuti banjye bose ndabasuhuje n'abakurikiye kino kiganiro nishimiye ko mumeze neza Imana yarabarinze mu bihe byose tugiye ngiye kumva ibyo bambaza bari byo mbasubiza kandi ndabasubiza n'ababeshe murakoze murakoze cyane kuri Brainy TV tubanje kubasuhuza mwese twa nkuko twabivuze kuva na mbere rukana kera tukiri mu buzima busanzwe nagwerukaga kera ko mpano usigaye ufite amatatuwaje waje byaje kugenda gute wabaye umustari nk'abandi bose tatuwaje ntabwo ari ubustari tatuwaje buri wese abishyira kubera amarangamutima yiwe none njye nkubaje ngo ko ufite dread wansubiza impamvu murakoze cyane njye nagusubiza impamvu ufite dread ariko nk'uko umbwiye ngo ni amarangamutima y'umuntu nanjye ndashaka kukubwira uburyo ki wabanza ukansobanurira kuri ayo tatuwaje hanyuma nanjye ndaza kugusubiza ku bijyanye na Madrid nakubonye amatatuwaje mbona umeze neza ewana nderukana kera hashize nk'imyaka ingahe itanu itanu irimo okay amatatuwaje nago ari ubustari ntabwo ari ukumera neza ntabwo ari ugukesha umubiri amatatuwaje aba afite ubusobanuro na tatuwaje zose mfite ku mubiri wanjye zifite ubusobanuro zisobanura kuri njye hari ababyeyi benshi badakunda amatatuwaje ariko njyewe ntabwo nayashyizeho kubera ngo batayakunda iyo umuntu bamubonanye tatuwaje baravuga ati ni ikirara ariko wapi amatatuwaje aba afite ubusobanuro kuri njye none urakoze cyane impamvu nari ndimo ndabikubaza dada wageze neza kwibwira abantu kuri Brainy TV ni iby'ingenzi urabizi ujya wumva ikintu bita abasirayi queen abasirayi queen urabazi ndabazi cyane njya mbumva ariko nabo ntabwo mbihereza agaciro kuko buri wese akora ikintu kimujemo ushobora kwita rino zina nakita rino zina ukahita uvuga ngo ndi umuntu runaka nkora iki ngiki kandi wapi ni uko iryo zina waryishimiye okay urakoze cyane mama yari mukwaje gutyo ndacanga tuganire ubuzima busanzwe bubaho tugenda tubona hirya no hino hari abantu bagira ibibazo bakabona bafashe urugero hari n'abana babyara bakiri batoya bitari ngombwa ubuzima bwabo bugomeza gukurikiranwa gute bajya bavuga ngo ushyizeho amatatuwaje watangiye kubikirara tangiye gukora iki bya ni ibintu bitandukanye ndagira ngo usubize abantu wemye ushize amanga
kuri ibyo bintu kubitekereza n'uburyo wabwira sosiyete muri urubyiruko muri rusange na ku buryo bavuga ibintu by'ibirara twakora iki natwe kugira ngo tubone ibyo dukunda kandi tubikoreshe no muri urubyiruko tufata inama z'umunsi ibirara birarengana nabo bantu bagenda bavuga ati ibikindi biki birarengana ahubwo twebwe abantu nitwe twishiramo ibindi bintu niyo umwana byari iwabo ukabona utangiye kumuha n'akato ntago ari byiza uko aba ari impanuka wenda aba yabikoze abishaka ashaka wenda uwo mwana ariko ntago wamuha akato ngo utangiye kumubwira nabi ngo yabaye ikirara yabaye ikiwapi ahubwo uramwegereza ukamuganiriza ukamubwira ukuntu bimeze n'ibi bya tatuwaje ari benshi bavuga ngo ndi ikirara ngo ndi iki ngo ndi Slay Queen nako kundi nyine wabimbwiraga ariko tatuwaje ntabwo ari ubu Slay Queen nubwo ari n'uburara wapi njyewe buriya ku mutima wanjye nabishyizeho mbishaka na tatuwaje zose mfite ku mubiri mfite ubusobanuro bwazo umuntu ambajije ngo iyi tatuwaje isobanura iki nshobora guhita musobanura kubera igihe nayishyizeho nari mfite ubusobanuro bwayo murakoze Ok, urakoze cyane mu gihe tukivugana na dadu umutumirwa wacu kuri Brain TV twibutsa abantu gukora subscribe bakana likinga bakagumya bayoba ibiganiro byacu nagira ngo dukomeze tumubaza kuko twaganiriye nawe guhera mu gihe twari tumukeneye tubanze gushima umwanya wawe waduhaye wakoze cyane Ndumva nashaka kukubaza ibibazo bigira gutya duhereye mu rubyiruko uburyo tubaho uburyo bitandukanye njya numva bavuga ngo nta myaka ijana ngo nta myaka ijana urubyiruko nibyo rukoresha none hanyuma reka tuvuge ibijyanye na n'ubuzima bw'ibibaba ngo urubyiruko nta myaka ijana ngo twagiye mu busambanyi ngabone uko tumubona biriya bintu ngo buriya yarasaze ngo buriya ntabwo ari muzima ngo ubundi n'ubundi agiye gupfa ngo arabura izuba rimwe ibyo bintu ujya ubyumva ibyo bintu njya mbyumva cyane ndabyumva ariko biriya nabyo bifite ubusobanuro kubera yuko umuntu ashobora kukubwira ngo nta myaka ijana kubera azi ibibazo yifitiye ku mutima ushobora kuba ufite ibibazo by'umuryango ugatubwira ati nta myaka ijana n'ubundi ejo n'ejo bundi nzapfa cyangwa ufite urugwaro ukatubwira ati nta myaka ijana ariko nawe bishinga nta bibazo bafite ukajya kumva n'umuntu nanjye ukajya kunyishinga ndavuze ngo nta myaka ijana kandi n'urugero ndwaye ikirwara kitazakira iyo rero nta myaka ijana buri wese ayivuga kubera ndetse n'uko bose bayivuga wapi urubyiruko byose ntabwo ruvuga ngo imyaka ijana wapi bashobora no kubivuga ari ukwishimisha kugira ngo muryoshe n'inzoga kuko numva benshi babivuga bari kunywa inzoga nta myaka ijana ntaribi kuko numva na benshi bavuga ngo ntagikwe kandi ukumva ejo bundi baguhaye invitation ngo ngwino uze mu bukwe bwacu noneho ukibaza ati se kuki yadushutse ngo ntagikwe ngo twinywere wapi ni amagambo nyine umuntu aba agira ngo aryoshe n'ahantu arisha no kugera mu bukwe ugahita uvuga ati nanjye ejo ndabufite kandi wenda nta n'ubwo uzakora nta n'ubwo uri guteganya nabwo sawa urakoze cyane kunsubiza ikibazo twakubajije mu gihe tugikomeza n'ikiganiro cyacu turacyagufite uyu munsi ni uwacu waduhaye umwanya kuri Brain TV ni iby'ingenzi kandi turishimye cyane urakoze ku bibazo uri kudusubiza impamvu twibanze ku rubyiruko natwe ubwacu turi urubyiruko tugomba kuganira n'urubyiruko tureba n'abakuru icyo batugiraho inama niyo mpamvu twashishikaye cyane mu rubyiruko kuko natwe ubwacu turi urubyiruko ndishimye cyane kuri icyo kibazo nari nkubajije wigeze kumbaza nkubajije ku bintu bijyanye n'amatatuwaje umbaza ku bintu bijyanye n'amadred mbere y'uko mubaze ikintu kibazo cya kabiri reka mbaze ngusubize kuri dred dred nk'uko wabinsubije neza dred yabiterwa n'icyo umutima ushaka kagikora kuko buri wese akora icyo yiyumvamo kuko ntabwo dukora ku bw'abantu batukikije cyangwa iki twe dukora ku byacu n'imitima yacu dede rero mu muryango w'abarasita zifite icyo zivuze zifite n'ikimenyetso byazo kivuze nta mpamvu yo abenshi barabizi
ibyo nabyo tuzabishakira umwanya n'ikiganiro kuri Brain TV, niyo mpamvu yabaye tuzagenda tuganira. None duherukana mu myaka itanu ishize, ntago nahita mfa kukubaza ngo gutya na gutya, ariko nakubaza akabazo k'amatsiko. Nta kibazo, nimba katari oya, nagasanzwe nagasanzwe. Ubu mu buzima busanzwe mu gihe tumaze igihe tutabonana, urimo urakora iki witeza imbere? Ese wararongowe cyangwa byaje kugenda gute? Ese waba ufite umwana cyangwa ubuzima bumeze bute? Okay, umwana ndamufite, mfite umwana ariko ntabwo ndarongurwa. Ibintu byo gukora, mfite akazi, mfite utuzi twinshi cyane. Bamamagaye ngo ngwino ufure wafura, baguhamagaye ugira iki? Ariko mfite nyine utuzi twinshi, ntabwo ari ngombwa ko tukubyira. Muri iyo myaka itanu nyine nari ndi kwiteza imbere, ubu aho ngeze namaze kwiteza imbere. Akazi nushaka kukamenya uzakamenya. Hari abantu badukurikiranye ku mpera z'isi bazifuza kureba kino kiganiro muri rusange, n'abantu bakavuga ati, urugero hari abantu ngiye banze bazavuga ati, karakteri twerukanaga muri primeri, segonderi, ubuzima bw'ubundi iniverisite buhenda bikarangira gutyo. Hari abantu bifuzaga kumbona, hari bifuzaga kubona benshi cyane. Hari abazareba ikiganiro cyacu kuri Brain TV bakavuga ati, turabishimiye n'iki, ariko bagashaka kuvuga ati, dukeneye n'ikiganiro cya kabiri. Cya kabiri uko kimeze, tukajya tuganira muri ubwo busange. Niyo mpamvu ndi kukubwira gutyo, kugira ngo nibibe ubwa mbere gutyo gusa, tuzaganire n'ubwa kabiri, tufate chapter ya mbere, dufate n'iya kabiri. Ni muri ubwo buryo nari ndimo ndabikubaza. Ndumva nta kibazo, turagenda tuganira. Mfite nk'ibibazo nka bitatu, hanyuma ndaza kukurekuranya umugende muri gahunda zawe zindi, siko? Ubundi kuko mwansanze mu kazi munonguye, ntabwo nari mfite ibibazo byo kubasubiza. Ariko ibiganiro bizaza nyuma y'ibi ngibi nzabasubiza neza, nzabaha ibintu biri ku murongo fresh. Ariko ubu ngubu mwanunguye mu nsanga mu kazi, ariko nabashe kubasubiza ibyo biri hafi. Okay, nababyati bagakurikirana, kuko ibizaza nyuma bizari byiza kurusha ibi ngibi.